Hari abana bigeze kumbwira ngo iyaba twakoraga association ngo tukitwa abana bo kuri gereza, b'abana bagiye basura ababyeyi babo bafunzwe. Njya mbibona kenshi cyane mu ma commentaires, abantu batubwira ngo muri abana b'abicanyi. Niyo naba umwana w'umwicanyi, mfite uburenganzira bwo gukosora ibyo uwo mwicanyi yaba yarakoze cyangwa undi mwicanyi. Mfite uburenganzira bwo gutunga urutoki data waba wari umwicanyi ndetse n'undi, niyo yaba ari we utuyoboye, uwo mukuru w'igihugu cyacu. Kuba ndi umwana w'umwicanyi ntabwo bivuga ko nanjye ndi umwicanyi. Icyaha ni gatozi. Noneho rero ikintu kibabaje ni uko abo baba ari abicanyi aribo bishyira hamwe, noneho abasigaye twese bakaduta mu gatebo kamwe, kubera yuko ahari bifuza ko ibihe bizaza, kuko bizaza, nibijya kubagezaho justice bazaregana hagati yabo, twebwe baratumaze. Kuko niyo politiki iriho, ndagira ngo mujye muyibona ukwiri. Abantu batungwa intoki iyo bagarura ngo za Parmehutu n'ibindi n'abuzukuru n'abuzukuruza, nta bindi, ni ukubera yuko abijanditse mu bwicanyi bo bameze gutya, bari kumwe ni aba extrémistes bari ku mpande zombi baba bifuza guhuza.